Mama Sava wamamaye muri filime y'uruhererekane Papa Sava, yaje avuga ko imyenda yambara iyo ari mu kazi muri filime ayiha agaciro gakomeye cyane kurusha ibindi byose. Ibi yabivugiye mu kiganiro Waramutse Rwanda kuri RBA, kuri televiziyo y'igihugu. Uyu mwenda ni uw'akazi. Ni uw'akazi. Uyu mwenda ni uwa Papa Sava, ni uwa filime Papa Sava. So, ni umwenda rero iyi iba mu myenda ingaburira nubaha cyane, iba ibitse ahantu kure, ntabwo nyibika hamwe n'imyenda nsohokana cyangwa njyana ahandi hantu. Iyi ni imyenda y'akazi, nyibika kure. Iyo uri muri caractère, iyo ndi Mama Sava biranyorohereza mu kazi, ariko hanze y'akazi hari aho bingonga. Abantu bafite amazina barabyumva, sinzi, hari abo tubyumva kimwe, ariko izina ni ryiza urifite, cyane cyane nkatwe riba ari ryo ridutunze. Izina ni ryiza, rigufungurira imiryango, rigufasha kugera ahantu utatekerezaga kugera. Ariko noneho hirya y'akazi, iyo nsubiye kuba Analisa, njye nitwa Munyana Analisa, iyo nsubiye kuba Analisa hari ukuntu bigongana, ukuntu bamwe badutakariza icyizere. Ku bantu byabayeho, njye byambayeho. Hari ubwo utakarizwa icyizere bitewe n'uko uri umustar. Hari cyane cyane muri relationship, biragoye cyane kubaka icyizere muri relationship uri umustar, kubera ko baba bumva yuko uri expose, buri muntu wese yakugeraho, yakubwira ibyo yishakiye. Ariko njye ntabwo byigeze bingora ko nagize izina, nararishakaga, ni ikintu cyaje kuko nagishakaga. So birangonga sometime, ariko ntago bimbangamiye ku buryo nahagarika akazi.